Nateze imodoka kuva mu gitondo none nayibuze. Nari njyanywe i Kigali no gusuhuza Iribagiza. Kubera tombora nimugoroba mbona agatoyota. Nakuriranye n'ibyishimo byinshi ngo ndamubonye. Nubwo nageze yuko nagezeyo nse birashekeje. Nasaga n'umutandi boye uvuye ikamara. Agapantaro kanjye n'agashati byataye ibara. Reka rero ningeriwe muri iryo joro nkubonera ishyano. Ni nkoma ng'umuryango yohereza umuboyi we. Yewe ningera no mu nzu usanga ari kumwe n'abasirimu. Ngiye kumuhobera ritazandura n'agasuzuguro. Ati nibarakaza ushaka agenda nako nifitiye. Ngaho sigira vuba umvire mu nzu utarabona ishyano. Nayisohotsemo numva ndabona ntazi iyo ngana. Nari meze nk'umuntu uri mu nzozi wibeshya amazu. Nuko yarandevu yanjye n'Iribagiza ishiriraho. Kunyirengagiza byo nacyo byari bintwaye. Gusa ikimbabaza n'agafoto kanjye namuhaye. Niba yambabariraga ngo akame cyangwa se agace. Niba yambabariraga ngo akame cyangwa se agace.